na Liverpool itani rahagije mbere gato yuko tujya mu cyumweru cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri mata 94 Rayon Sports ibintu byose byari ku murongo nta kibazo ifite yari ifite match za kimwe cya kabiri z'igikombe cy'amahoro na Bugesera bari batarakina match nimwe retired president wa Rayon Sports Jean Fidèle yatekereje kuri exit cyangwa se uko azasohoka muri Rayon Sports aravuga ngo niba ndukomeza birakwiye ko nkomeza ariko mfite ikipe ikomeye amatora azaba mu kwa 10 niba nzaba ndi nuwagiye birakwiye kuzansimbura nzamusigira ikipe ikomeye yayindi azaba ashobora guhanganisha nituba twatwaye igikombe cy'amahoro akayihanganisha mu mikino nyafurika nituba tutanagitwaye akayihanganisha byibura muri shampiyona umwaka ukurikiyeho ikaba yagarura ikipe kugasongera igatwara ibikombe yari wanaga ko isoko rizagorana ahitamo ko amafaranga Skol izahareye mu mwaka utaha w'imikino babahaho make bagatangira krokrita hakiri kare krokrita mvuga suguhita bishyura abakinnyi uyu munsi nta nubwo abakinnyi bahita basinyira uyu munsi ni ukugirana ibyo bita verbal agreement cyangwa se gentleman agreement kugira ibyo bemeranyaho hakiri kare bagategereza itariki ya mbere y'ukwa gatandatu yagomba ngo ba transfer zigitangire bya bindi bumvikanye mu kwa kane n'ukwa gatanu bagahita babishyira mu bikorwa kontra zikaba ziteguye umukinnyi agahita azagahita sinya ahabwa n'amafaranga ye niyo mpamvu yabwiye Skol hakiri kare ngo amafaranga mwari kuzaduha muri sezi itaha ubwo no guhera mu kwa munani muzayaduhaho kare mu kwa gatandatu tugira dukoresha twishyura abakinnyi tuzaba twaganirije batwemereye kudusinyira kwa mbere kwa gatandatu Skol biciye kwitwa Karim akaba ari umusore ushinzwe marketing muri Skol yabiganiriye n'abayobozi ba Skol bari abazungu baba Birigi barabyemera baravuga ati nibyo birumvikana n'ingenzi ko atangira kubaka ikipe ikomeye izahangana umwaka utaha abaganiriye n'umutoza Julien Met banatekerezaga ko bazakomezanya cyane ko namuhire Kevin nka kapiteni yamutangiraga ubuhamya bwiza we n'abandi bakinnyi b'abasinya bari mu mitima Isaac bagarukaga mu biganiro byaba kenshi bagana na president wa Rayon Sports bavuga bati ni umutoza mwiza nta kibazo mwamuha kontra ndende bivuga ngo rero yatekerezaga ko izubakira ahazaza hayo ku mutoza Julien Met bagize kumukonsilita rero baramubwira ngo ubona ukeneye abakinnyi kuyihema imyanya yarebye video z'ukorewe yari imeze mbere nari afite agenda agaruka ku bwiza bw'abakinnyi babuze aravuga ngo uyu mukinnyi yakinaga mu mutima wa defense yari umukinnyi ukomeye avuga ngo abatubyaye buriya ngo kubera ukuntu yakundaga umubiri wa rwatubyaye nubwo atamukinishije niyo mpamvu ngo ajya ashyiramo master ngo ashaka profile ijya kumera nk'iya rwatubyaye aravuga ati uyu mukinnyi mwatakaje nimero 6 majariwa ni ingenzi uwo mwanya mwawugura aravuga ati uyu mukongomani wagiye yitwa Ruvumbu we ni kasha ati mukeneye nimero 10 umusimbura aravuga ngo iyo minyanya mubanze muyigire kapitali mushaka abakinnyi hakiri kare baramubwira bate se hari abakinnyi kwatoje muri za Congo Brazzaville wabuzi beza b'abanyamahanga twagora kuri iyo myanya arababwira ngo oya yabahaye byaravuga ngo iyo ujya kubaka inzu urabanza ukamena amabuye ugakora fondasiyo kuzamura biba ari uko fondasiyo ikomeye yaravuze ngo murabizi ko muri shampiyona yanyu hakoramo abakinnyi benshi b'abanyarwanda ni nabo bakinnyi bamenyereye shampiyona cyane kugira ngo bitazatugora kugira ikitwa transition ntiturundemo abanyamahanga benshi ahubwo dukoresha abanyarwanda beza bashoboka bari mu Rwanda tubanze tubagure dukore iyo fondasiyo y'abakinnyi b'abanyarwanda tuzajye gushaka abanyamahanga ku isoko ryo mu Rwanda abakinnyi beza b'abanyarwanda bari muri Rayon Sports ahita bacalenjinga arababwira ngo ahubwo mwe nimumbwire
ku myanya mvuze nabaye bakinyi beza b'abanyarwanda baboneka hashatswe umudefanseri n'ubu ntaraboneka ariko hatekerejwe abakinyi babiri ndagaruka kuri umwe cyane kubera ko majari bajya korogana kandi akaba yaragize imvune ntibazi neza ko sezita azaba ari fit haratekerezwa niyo nzima Olivier Sefu uzabushoje amasezerano muri Kiyovu hose mutinda aho mbaye muretse akaza gukina nka nimero 6 ngiye kuganira ku mukinyi ugomba gusimbara Ruvumbu nimero 10 Rayon Sports bahora bamuganiriza batangiye imbere cyunamo bahoriwe yatangiye gusangira n'abantu ho muri leyo bahoriwe n'ikimenye menye umunsi yagiye gutaha inzu ya iri Kanombe inzu ye nshya iri Kanombe imodoka agenda ah yarafite inzu ariko yaragize utuntu yangiritseho umupanga ye kumwa kwangiriza inzu umupanga yavuyemo arayivugurura arayitunganya igira nziza arayirimbisha aragura yongera inkutara igira nina isiga ibindi binakiramo ibintu byiza isiga amarangi yisize ngarimo ubururu mu bantu bari bahari harimo n'abantu bo muri Murera yari yatumiye atahiyo nzu ubundi bushya n'ikimenyimenyi na bulldog yari ahari kuki bulldog yari ahari burya umugore wa bulldog avukana n'umugore wa muhajiri ibyo ntabwo mwari mubizi ntabwo twari tubizi iyo ni fact yo kukwereka ko ibintu tuba turimo umugore wa bulldog avukana n'umugore wa muhajiri aragira ngo iki amagambo ava mu kanwa ka muhajiri we ubwe bivuga utuje amakuru asigara aravugwa mu ifirimbi n'ejo tuzaba duhari gutya ejo tuzaba duhari gutya abatoza y'Uburayi isanzure wigira pressure minisitiri w'ubizi kwe abatoza y'Uburayi ejo tuzaba duhari hano tuvuga na Premier League kuri yanyu ubundi Rayon Sports ikipe koresha imero 5 neza ibi byari ko pro n'ibintu bya man bya manu na man city bishyizwe ejo kwa gatanu koresha imero 5 neza mundeke nganire nganira rayo muja muhajiri umva uko avuga umva uko agira ufite ibirondo ine hari ya dore tuza ndayikoresha ntego tuza murayijya muhajiri aravuga ngo niba ntarakiniye Rayon Sports kariyeri yanjye iri lokali imbere mu gihugu ibicagase ni igikomere kandi ugaruka kuvuga ngo igeze muri 80% ibiri muri 50% ni igikomere kikiri gishya kugira ngo ikipe nakiniye zose zigira icyo bita blue tick zinahabwa agaciro n'ibyo nakoze mu Rwanda bitazasibangana nkeneye kugendera mu nkweto za mukuru wanjye niyo nzima Haruna Fabregas yakiniye hapera kinana reyo aracyafite icyo cyubahiro ku makipe yombi uwo murongo uraremereye cyane cyubashywe iyo fact iraremereye cyane nkeneye gushimisha iyi mbaga y'abareyo abantu babayeho bahora bakora attempt buri gihe zo kunyereka ko bankeneye ariko bakananizwa no kugira mikoro make akavuga ati ariko nabo banyumva nabayeho ndi umuntu ushaka gutera imbere niyo mpamvu nahitagamo ape ngahitamo iyo polisi ngahitamo ikipe ziri kumpa amafaranga kugira ngo mbanze nubake ubuzima bwanjye noneho bigeze yarabwubatse naragiye nagiye mu Barabu afite imodoka nziza inzu yarayitashye ibintu byose bikomeye afite amazu simwe kandi ubu bigiye kuba ya gatatu afite atatwanze muhajiri afite inzu hano mu mujyi wa Kigali ebyiri imwe iri Kanombe indi si nibwo kantu bambwiye muhajiri afite n'inzu mu Bugesera muhajiri baraturanye kandi umugore we aba bakame umugore afite business nziza mese neza icyo buzima cyarakemutse yakoreye amafaranga yaguzwe mu 300 by'amadolari ajya Dubai cyagihe zari miliyoni hafi 400 avayo kubera ko atashoje bamuhaye imishahara ye akina mu Rwanda nayo ayihembwa arayizana afite amafaranga muhajiri afite amafaranga menshi aravuga ngo nta kintu cyo kugira ihubi ry'amafaranga ngifite wenda bamuherekeje n'abantu babonye amafaranga aravuga ngo imbaraga afite za muhajiri n'umukino utarahinduye imyaka buriya mu mavubi umutoza ngo ajye abwira muhajiri ngo ujye ugira inama abantu barumuna bawe muhajiri akaba ati mu bantu ugira inama ukambira umuntu witwa Ombolenga Ombolenga mu byangombwa bafite 27 bajya bati Ombolenga kuri imyaka 30 ni nayo ayibura kwe ati ibintu byo gushaka kumbeshya ngo njye ngira inama kandi 30 arayenda muhajiri avutse 94
imyaka y'inkayihinda afite imyaka 33 yuzuye mu byango. Angana na Lorenzo. Aravuga ngo imyaka afite imyaka na ni ikintu cyakiri private. Ya majeze ko tindi. Ese majeze ko tari umuse n'umukene. Muza dufite imyaka 2. Mwagira aravuga ngo imyaka ngezemo. Ni imyaka myiza yo guhereza Rayon Sports services z'agatangaza. Gazasigara izina ryanje rimeze neza. Abantu rero ubwoba bwari bwabayeho ni gya Rayon Sports yasezerewe niyo magambo yaraye ababwirira. Batese muhajiri ko Rayon Sports isezerewe na Bugesera tukaba tutazasohoka. Police igeze finali ifite amahirwe yo kugitwara atubigitwaye iri bukine imikino nyafrika. Uzava muri police isohoka. Uje muri leader soka. Uze muri leader soka. Ingingo banyarwanda banyarwanda kazi bareyo. Umwumva urukundo muhajiri akunzereyo. Uru rukundo ni rurangira atagiye muri leyo muzamenye ko ari ibyago umuntu yigirira. Muhajiri yavuze ngo police yasohoka itasohoka namaze gufata icyemezo nk'umugabo izina ryanjye n'ubundi umwaja wandeba ararizi nakinye za cane nkinira amavubi nakinye amakipe yasohotse abaja banjye n'ubundi bangurisha bidashingiye ku kwa police yasohotse ndasinyira Rayon Sports ni pa miliyoni 15 ikamu mushahara wa miliyoni 1 n'igice. Byo Rayon Sports byayo ni zimwe basinyira ntaje sinye byara habiri gitangaza. Ndashaka kuba umwaka wa undi witwa Haida Mesha nako mushahara rimarahenda ariko imene gice imwe na 200 muri police imene cyene byada avuye kugira zimwe n'igice hanyuma na mafaranga make ni make yarasanzwe ni amafaranga asanzwe arabati mu bimwe n'igice kuko na premier hajye kugira nka police hajye mu miliyoni 15 ku mwaka umwe ni ko hajye rasinya apere niba basinya bahemba miliyoni 5 enye zingahe bahajirwe mu mwaka ku mwaka mu Rwanda tubaho turi abakinyi batatu ari abantu wa mbere yaragiye twa Ruvumbu wa kabiri ni njewe wa gatatu ni Mbaoma abandi ngo bajye bisha ajya bati ba bedi ni ba petit joueur abo ngabo ni ba petit frère n'agora abakinyi n'abagirisha muhajire arashaka reyo yatangaje avuze ati ibyaba byose ndashaka rero bariyo mushyireho imitima kuri YouTube nakire muhajire arabashaka arabakunze bamugomoye ngo naye bashaka ngo yashize mu aho yarimo harimo ejo mu netanga system zo bundi niwe itunze mwiza tujye ku bibuga bitanga.